Abakobwa bari hano mutangire murota abagabo. Ese urasirimba udatekereza urugo ukabona uzabaho, tuzaba umusirimbe gusa. Tangira urota umugabo. Kandi mudakuvure umugire uwo ari uvuga uti ni umugabo umeze nka Frank. Uzi urugero, urugero ntanze kuko niba nshuti yanjye niwe utarakara. Ndashaka umugabo umeze nka Frank w'akayobe kuriya. Imana yacu izi ibyo twifuza mu nzozi zacu irabikora. Aho navuga ngo uzamuhereza umugabo gusa, agira inzozi, wumve icyo ukeneye, utangire ubivuge. Akazi uzakora utangire urota akariko, imodoka uzatwara utangire urota iyo ari yo, abana uzabyara utangire urota abari bo. Igihe cyose iki cyumba cy'inzozi gikinze, uzatahira kubyina gusa. Hari igihe usanga umuntu ahuye n'ibimuvura ibikomere ahubwo agakomeretswa n'abandi. Nkunda kubibona mu makwe, burya nubona umuntu ageze ku isorori y'inyama cyangwa muri kuri tabure bari kwiyarurira, ukabona yarura ntarangize, aba yivura niyo atabimara mujye bimureka byarure. Ibikomere no kwambara nabyo, twagize ibikomere byo kwambara nabi, ibyo byose twagiye tubana nabyo. Hari igihe kigera rero Imana yomora ibikomere, ikagenda ibyomora ikabyomora. Ariko ndashimira Imana, nubwo hari ibidukomeretse hari n'ibitwomora. Muranyumvise? Igisubizo n'ikibazo biraturanye. Nubwo hari abadukomeretsa hari n'abatwomora. Imodoka yose kugira ngo igende iba ifite moteri. Imodoka idafite moteri yagenda? Telefoni kugira ngo ikore hasabwa ko harimo iki? Bateri. Umukristo nawe umuntu kugira ngo abeho agomba kuba afite iki? Umutima. Uyu mutima rero, uyu mwanditsi avuze ngo tuwurinde, birakwiye ko muza hano gusenga imitima yanyu itunganye, Imana ireba ikavuga ngo dore imitima y'abantu bantaramiye. Umutima ufite ibyumba byinshi, ariko mu mashambure agize ibyumba ndavugamo bikeya, ndavuga ibyumba bikeya mu byumba bigize umutima. Icyumba cya mbere ari mwe turi kumwe, ari abadukurikiye online, buri wese aho ari ku isi, buriya n'abazungu bagira umutima n'ibintu byose bigira umutima, ariko umutima w'umuntu niwo ushaka kuza kuvuga. Mu byumba bigize umutima harimo icyumba kimwe cyitwa icyumba cy'amateka. Icyumba cy'iki? Cy'amateka. Amateka muri kuyumva ni histoire, ni amateka. Murumva amateka icyo ari cyo? Igihugu cyacu cy'u Rwanda tugira icyo bita amamize, inzu zirimo amateka ndangamurage. Ndashimira Imana yaremye umuntu ikamuha umutima igashyiramo icyumba kibika amateka. Umuntu wese utazi amateka ye aba afite ikibazo, ariko iyo uri umuhanga uyu mutima wawe ubitse icyumba cy'amateka, urawusura ukibuka amateka yawe, ukabona ko uko umeze ubu atari ko wari umeze. Uko wambaye ubu siko wambaraga, aho uryama ubu siho waryamaga. Bivuze ngo mu cyumba cy'amateka ubitsemo ko utavuka i Kigali. Ntabwo muraza ku hari abo mu mibunda, inganji, murimba, muracyari bato ayo mateka kereka bibaye sori, tukabibwira abantu bakuru mwe muraba i Kigali. Ariko ubundi amateka akwibutsa iyo waturutse, ukabwira Imana ngo Mana. Dawidi yigeze yibuka amateka muri Zaburi, arandika aravuga ngo iyo nibutse iminsi ya kera wajya ndamburira Imana amaboko. Nujya wibuka amateka y'ubuzima bwawe ujye ubwira Imana ngo ndagushimiye, dufite amateka mw'abantu. Muracyari batoya, ibiteraniro ry'abantu batoya, ariko uko mwamungana kose namwe mufite amateka. Rega ntagaruka umwasaga kagasura kajeje ubundi kuko harimo abunzi, amateka agenda ahinduka. None iki cyumba cyitwa icyumba cy'amateka, iyo ugisuye ukabwira Imana uti Imana mu iki cyumba cy'amateka hameze hate? Dufite abantu binjije mu cyumba cy'amateka binjizamo ibidakwiye kwinjiramo. Mu iri teraniro hari ibintu turasohora mu cyumba cy'amateka, amateka yacu akomeza bemeza. Nimuvuge ngo amen. Nibishoboka turaza kubwira Imana ko dushaka gukora amasuku mu ibi byumba. Hari ibyo tugomba gukinga n'ibyo tugomba gukingura. Dufite ikibazo cy'abajene bafashe imitima yabo barayangiza mu cyumba cy'amateka, kabikamo udukobwa tudafite umumaro. Sora, hari ibintu ugomba gusohora. Uri kumva ibintu ushaka kuvuga? Mu cyumba cy'amateka
ukabikamo amapirimusi ukabikamo inzoga mbega abantu bafite stock bafite icyumba kirimo bidakwiye kubamo amateka yacu dufitanye n'Imana iki cyumba tugomba kugisigasira tukabwira Imana ngo Mana amateka y'ubuzima bwacu abitse neza iyo tugiye gusura mamize turishyura ariko Imana yaduhaye icyumba dusuramo ibyacu tutishyuye ubu none wasubira ivuka mu buryo bw'umwuka mu mateka wasura amateka ugasubira mu mutima wawe kavuga utariko Mana ndagushimye nimuvuga ngo amen namunyikirize ngo amen mu mateka ndibuka ko hari aho najyaga njya gusenga ngenza urugendo rw'amasaha atatu n'amaguru none n'urugendo rwa kilometero imwe ntibikunda n'akamoto n'akamodoka turashimira Imana ko mu cyumba cy'amateka tutibagiwe ko twagenze n'amaguru igihe kirekire mu cyumba cy'iki mwe mwavutse neza mujye murashimira Imana amateka yanyu ni makeye ese ko mutigeze mujya no gusaba ibiryo ahantu ngo wicare utegereze ko bahisha baguhereze dufite amateka ko twajyaga turya ari ibibazo none turigaburira tugaburira abandi aya mateka mugomba kuyasigasira kubera ko n'ubuzima bwa n'ubugina hano numvise umugozi avuze ngo birashoboka ko twatarama tukageza na saa sita z'ijoro mu mateka arantu twatuye no gusohoka saa moya bitakunda hatabona ugutinda nyura hehe none aya mateka tujye tubwira Imana ngo Imana ihindura amateka ikakunda icyumba cya kabiri mu byumba icumi bigize umutima ni icyumba cyitwa icyumba cy'ibikomere icyumba cy'iki ntimurahura nacyo mye nta byabakomerekeje ariko ndagira ngo mbatangarize ko umuntu wese iki cyumba cyitwa cy'ibikomere arakigira nimo ndakurikira social media harimo abana bari gukomeretswa n'ababyeyi babo umuntu agakora divorce afite abana batanu akabatana na nyina uwo mwana murumva ko tayari icyumba cy'ibikomere ihise cyiyubaka atangiye kubikamo ibintu bigoranye ariko ndashimira Imana nubwo hari ibidukomeretse hari n'ibitwomora muranyumvise igisubizo n'ikibazo biraturanye nubwo hari abadukomeretsa hari n'abatwomora ndagutangariza ko icyagukomerekeje ntikigutera ubwoba ikizakomora kiri hafi icyo ucunga gusa ucunga icyo cyumba kibikomeye ubane na cyonyi kandi warakomeretse uzi ko n'aha ngaha turi wahahurira n'ikigukomeretsa nkurikire neza n'aha ngaha turi wahahurira n'ikigukomeretsa dufite abantu bakomeretsa abandi mu mvugo bavuga nabi umuntu akaba yagukomeretsa kubera uko avuga ikomere iki cyumba buri wese abana nacyo tubwire Imana ngo Mana nubwo iki cyumba tugifite ntaho wagihungira ntaho wagishyira ayaya n'abagiye bakomezwa n'ababyeyi n'abakomerekejwe nabo bishakani n'abakomerekejwe n'abana bibyari murankurikiye iki cyumba cyitwa ikibikomere kandi buriya ashimwe Imana igera igihe komora abantu ibikomere urimbye yaravuze ngo umutima ukomeretse niryo riwukiza ushonje rirawuhaza riruhura urushye waba uri mu iteraniro ufite ibyagukomerekeje ariko uze kubwira Imana ngo Mana nubwo hari ibikomeretsa ariko hari n'ibyomora amen kandi sibyo kusangariye twateye mutwenda twiza n'udukweto ura n'ibikomere biba birimo n'umuntu agisirimba hano agifite yasubira kwicara yati nubwo wasirimbye nyirenzo hari ikibazo afitanye nawe gikomere cyawe kabana n'iki gikomere cy'ubukode kiraryana arabivuze na bonye baragateho comment igihe nigeza kuba mu nzu nkodesha hari igihe nyirinzu nawe gutera igikomere kabana n'iki ari ukamenya kwihanganira icyo ngicyo nigeza ngira igikomere cy'ukuntu bigeze kunyiba isafuriya y'inyama n'isosi ubugari buhesa atatu z'ijoro icyo ni igikomere abantu hari igihe badukomeretsa bana kandi naho wagihungira hari igihe usanga umuntu ahuye n'ibimuvura ibikomere ahubwo agakomeretswa n'abandi nkunda kubibona mu makwe burya nubona umuntu ageze ku isorori y'inyama cyangwa muri kuri tabure bari kwiyarurira ukabona yarwa ntarangiza aba yivura niyo atabimara mujye umureka byarure ibikomere no kwambara nabyo twagize ibikomere byo kwambara nabi ibyo byose twagiye tubana nabyo hari igihe kigera rero Imana yomora ibikomere ikagenda ibyomora ikabyomora hari igihe twabayeho kuzaruka bawasirimba bitakunda bakubuza batireka
abantu bakabana nibyo bikomere hari giye kigera ari Imana ikavuga ati dore umwanya nguri ugende mwivure nikumbikashe amen icyumba kirikomere icyumba cya gatatu ni icyumba cy'inzozi icyumba cy'iki buri muntu wese agomba kugira icyumba cy'inzozi ukarota uzaba we gatangira kwirotera batakuroteye ukarota ukagira icyumba cyaho uzicara ukagira icyumba cy'uzabana nawe ukagira icyumba cyaho uzabyara yewe mu nzozi zanjye iwacu ninjye muntu wize kandi amashuri neza nabwo ntagaraba menshi iwacu ninjye muntu washyingiwe kende n'iki iwacu ninjye muntu wabaye mu nzu y'amakaro ndayikodesha ntago ari yanjye ariko izi nzozi nari nzifite hari n'ibindi bibera mu nzu bitabera hanze ugomba byumvise mfite inzozi rero mfite inzozi ko kuri njyewe generasiyo yanjye gusubira hejuru hazaturuka dogiteri mu muryango w'iwacu nibura akazava dogiteri uturutse n'inzozi njyewe mfite igihe cyose wicara ukumva udafite inzozi zo gukomera ntibishoboka ntabwo uzakomera burya ntawe ugukomeza ni wowe wikomeza iyo ugeze mu iki cyumba cy'inzozi ubu dufite abantu bafite inzozi zo kutaba i Kigali akavuga ati wansubiza ruguru ndi ubundi mu buzima inzozi zawe niyo zikwerekeza gira inzozi zo ubundi umuntu waje i Kigali ahandi abasigaje kujya ni hehe nko kwambuka umupaka niko ntekereza nyuma y'i Kigali mu Rwanda nta handi hahari ni muri Amerika n'ahantu mugira inzozi zivuga gutumwa rirenze aha ngaha mwisiringira kimironko gusa mujye na Nairobi musirinde mugire inzozi mutangire mwaguka mu bitekerezo icyumba cy'inzozi amen amen akobwo bari hano mutangire mu rota abagabo Yesu urasiringa udatekereza urugo ukabona uzabaho tuzaba umusirinde gusa tangira urota umugabo kandi mudakuvure umugire uwo ari uvuga uti ni umugabo umeze nka Frank uzi urugero ntanze kuko niyo nshuti yanjye niwe utarakara ndashaka umugabo umeze nka Frank wakayobe kuriya Imana yacu ibyo twifuza mu nzozi zacu yabikora aho navuga ngo uzamuhereza umugabo gusa agira inzozi wumva icyo ukeneye utangire ubivuge akazi uzakora utangire urota akariko imodoka uzatwara utangire urota iyariyo abantu uzabyara utangire urota abaribo igihe cyose iki cyumba cy'inzozi gikinze uzatahira kubyina gusa cyumba cy'inzozi iki cyumba mugikingure njye natangiye gutoza umwana wanjye kuba dogiteri natangiye kumubwira uko abadogiteri bagenda uko bavuga amashuri biga harya mubaza ngo se wumvuze abadogiteri mu bijyanye n'iki ati numva azaba dogiteri mu bijyanye n'ubuganga rimwe nzamuzana hano agakobwa kakiri gatoya ariko karavuga aravugana muri hano nazaba dogiteri kabisa izo nzozi ndazifite kandi nawe numva zifite harya uri uganira n'umuntu ukumva ni mu gicuku yasinziriye ubuticu harya usirimba n'umuntu utarota mushaka uburyo mutangire mubane n'abantu bafite iyerekwa bafite inzozi kera nkiri umwana ariko bitari cyane ntangiye kubyirukaho gato hari igihe numvaga ndashaka gukura nkumva nakomeza nkibera umwana kugira ngo njye mbona ahantu ho kuba kubera ubuzima n'abagama bwane n'inkuru bazanyirukana wakomeza nkibera umwana nkajya nibera kwa runaka ni mukure murote kugira ingo zanyu uve mu ngo z'ababyeyi banyu kucara utegereje ko bahisha ngo baguhereze mama ukayaka wa musore we washatse uburyo utekereza mwakagira imana mwe mwashatse uburyo mujya muva gusiriba hano mutaha mu ngo zanyu nimurote nimwinjire mu cyumba cy'inzozi utangire murote kuba abantu badasanzwe imana yacu irabishyigikiye irabyemera ko iki cyumba cy'inzozi utangira kugisura kandi buri wese si ngombwa kugisura uryamye n'aha ngaha watangira kurota icyo uzaba cyo tangira kurota icyumba cy'inzozi icyumba cya gatatu mu byumba icumi bigize umutima w'umuntu icyumba cya kane ni icyumba cyiza cyane icyumba cyitwa icyumba cyo kuramya icyumba cyo kugira gute cyo kuramya kuramya ni ese uravuze kuramya mwumva ikimwebwe rikabare ntiyarasobanuye
avuga ijambo ryitwa kuramya n'umuhanga cyane yavuze ko dufite abantu bafashe ibintu babiha amazina atarabi yabyo harimo abantu bazi ko kuramya ngo ari kurimba za ndirimbo zigenda gakeya ngo niko kuramya rika warren yaravuze ngo kuramya mu ndebe hano ni igikorwa cyose ukoze uko gikwiye gukorwa munyumve igikorwa ukoze neza ukagikora mu mwanya wacyo uburamije imana kugera ku rwego no kuryama ku buriri ufite abantu baryama nabi ukajya mumanitse amaguru mujye muryama mu buryo buramye imana no kurya ku meza hari abantu barya nabi ukaba yakubuza peti no kurya bigomba kuramya imana no mu myambarire ibi n'udupfukamunwa mujye mutwambara mu buryo buramye imana dufite abantu bageze ku rwego baretse kuramya imana bagira bo bihereza ngo twumva baramye nta mugoroba wo kuramya ubaho iminsi yose ubuzima bwacu bwose ni ukuramya imana ubwo dufite abantu ngo bo baramye tukagira n'abandi batarabaramye ugasaba umuntu wicaye hano ngo bamuramirize agashyira akaguru ku kandi ngo twumva baramye icyumba cyo kuramya kuko impamvu zigutera kuramya imana zirahari murankurikiye kuramya imana muzi ko nageze ku rwego mbwira abantu ko no guseka ufite abantu baseka nabi arasetse no mu ndoro kureba harekuye kubamo kuramya imana dufite abantu bareba nabi akureba ukaba wareba hasi ukavuga uti uyu ni umuntu uri kundeba ni inyamaswa mugere ku rwego n'indoro yanyu uko mureba biramya imana uretse no kureba no kuri telefone gutya hari umuntu uguhamagara ukikanga mwige guhamagara telefone no kwitaba telefoni nk'abaramye iki cyumba kiramya imana umuntu wese yarakwiye kugitunga kugera ku rwego imana imureba yasura iki cyumba cy'umutima ikavuga ngo mfite umuramyi no mu nzira tugenda ingendo yacu yari kwiye kuramya imana dufite abantu bagenda nayo mu muhanda kugira ngo uhinzi rutambuke byonyine muramye imana iki cyumba cyitwa icyo kuramya imana umuntu wese yarakwiye kugisura kuko impamvu zidutera kuramya imana zirahari nimuvuge ngo amen haleluya haleluya icyumba cyo kuramya basore bacu bakobwa bacu bana bacu uyu mutima muwusure murebe uko ibi byumba bimeze murebe ko mubikorera amasuku murebe uko mubikoresha ibikwiye gukorwa dawidi yavuze ngo nabitse ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho mu mpamvu nyinshi ndi kubona zakaduteye gushima imana biriho byinshi biracyariho ibyatuma tuzime imana dushima ubwo twatunyura mu bigeragezo hari byinshi byatuma dushima biriho ntabwo wumva ko bihari kambaye ikimenyetso kimwe cy'uko bihari umuntu wese nakore ku munwa we gutya ambwira ikintu yumvise hari iki none se iyo ngiyo urabona ari fiyeri se kuba utarapfuye korona yarahitanye abandi dufite ikimenyetso cy'urupfu ku munwa tumaze iminsi ariko imana ntidukureho iki kimenyetso cy'urupfu dufite impamvu zo gushima imana nubwo abantu batuye bakavuga ngo nta bwenge dufite ariko mujye muhagarara hano mubwire abantu ibirimo imana yakoze ugashyingirwa ntushime ukabyara ntushime ukabona akazi ntushime ukabona aho kuba ntushime umaze imyaka itanu i Kigali nta murima nta n'akarima k'igikoni mugira urya umuceri buri munsi urya inyama nk'ugira fame mufungure icyumba cyo gushima imana amen amen fashe intanga yanjye muri